Red Blue JD. Red Blue JD. Byiza kandi mu mwese mukomeje kubana natwe tugeze muri wa mwanya tubagezeho byinshi ku bigendanye n'imideli ubwiza ndetse n'uburyo bwo gukora ushobora kuba wakora ibigendanye n'imideli mu mitako n'ibindi ukabasha gukomeza gusa neza naho uri hakagaragara neza kuri uyu munsi munyemere dutangire ku bigendanye n'amafoto no kumenya kwifotoza ni byinshi dukunze kugarukaho ku bigendanye n'ifoto nziza ndetse n'uburyo umuntu aba agomba kwitwara kugira ngo agaragare neza mu ifoto ariko se wamenya gute guhagarara neza mu ifoto ku buryo kurebye atabona uhengamye cyangwa wicuritse uyu munsi reka dutangire ku bigendanye n'uburyo ushobora kuba wamenya guhagarara neza mu ifoto ikintu cya mbere ugomba kumenya ni uko ugomba kubanza kwirekura mbere yo kwifotoza banza wizengurutse hirya no hino ubyine niba bishoboka wigorore ku buryo ujya mu ifoto wumva wisanzuye ndetse nta kibazo nta n'ikindi kikuziritse numara gukora ibyo menya noneho uburyo bwo guhagarara mu ifoto wemye ntabwo ugomba kujya kwifotoza wumva intugu zitamuhagaze neza cyangwa se ufite ikindi kibazo mu ngingo ahubwo ugomba guhagarara wemye ku buryo no kureba wese abona ko uhagaze nta kibazo utikanga ikintu icyo ari cyo cyose nyuma yo gukora ibi ushobora noneho kumenya guhagarara amaguru ahagaze neza ngo kugira ngo ufate ibe nziza ntabwo amaguru agomba kuba yegeranye ugomba kugerageza ibishoboka byose ku buryo hagati y'ukuguru kumwe n'ukundi hazamo umwanya ukuguru kumwe wakuzana imbere cyangwa se ukaba wakujyana ku ruhande ariko umuntu ntabone ko uhagaze amaguru afatanye ibi bifasha kugira ngo inda itaze imbere ndetse nko ku bakobwa bituma n'amataye yabo agaragara ikindi ntabwo biba ngombwa guhagarara ureba mu ifoto ushobora guhagarara ureba hirya cyangwa se hino ushobora no guhindukira ukareba inyuma ukagaragaza intugu zimwe ibi byose ni bimwe mu bituma ifoto yawe iza kuza kuba nziza ikindi kintu cy'ingenzi ugomba kwibuka ni uko ugomba nyine kwirekura no mu ifoto ushobora gusimbuka ushobora guhagarara ku maguru yawe yombi ariko usa n'ushinze amano ushobora kandi nanone gusa nk'aho ujagaraza umusatsi nk'uko wari ufite cyangwa se ukaba watekereza n'utundi tuntu rimwe na rimwe ukaba wanaririmba cyangwa se ukagira ikindi kintu ukora gituma wisanzura bimwe muri ibyo bishobora kuba upinga ibyo bishobora kuba byavamo ifoto nziza icyanyuma cy'ingenzi reba neza umuntu ugiye kugufotora ese telefone yayifashe ate telefone iyo umuntu ayifashe asa nk'uyiyegeza hasi cyangwa se ayicuritse bituma ifoto itagaragara neza telefone igomba kuba ihagaze neza cyangwa se apari ihagaze neza ku buryo itinyeganyiza cyangwa se ngo yihindukize bityo bigatuma ifoto iza kuza igaragara neza ngo ni bumwe mu buryo ushobora kuba wakwifashisha ugahagarara neza mu ifoto uyirebye akabona koko wasaga neza tuvuye ku bigendanye n'amafoto tujye mu bigendanye n'imyambarire aho uyu munsi noneho tugiye kureba uburyo ushobora kuba wakwambara bandana mu mutwe cyangwa mu ijosi ndetse no ku kuboko umuntu akabona koko ukeye bandana n'ubundi ni agatambaro gato gakunze kuba karimo utubara twinshi ariko gakoze mu buryo bwa mpande enye mbere ya byose ugomba kubanza kumenya uburyo bwo kukazinga fata inguni ebyiri uzihuze zikore impande eshatu nziza igororotse nurangiza ufate ku mutwe aho ngaho hahuriye udutambaro tubiri urangiza ugenda utuzingazinga kugeza bikoze akantu kamwe bene izi bandana ushobora kuba wayambara mu mutwe uri umuhungu ukazirika igahurira inyuma ushobora kugashyira mu ijosi cyangwa se ukaba wafata cya gihe wazingaga mu tubiri ugashyira mu ijosi noneho ugafungira inyuma bityo umuntu akabona umeze neza hari n'abahitamo kuyambara bakayitebeza mu ishati nko ku bagabo akarenzaho agakote mu mwanya wa karuvati umuntu akabona urasa neza ku bakobwa none hari uburyo bwinshi ushobora kuba wakwambara bandana mu mutwe cyane cyane ku bantu bafite umusatsi mugufiya uburyo bwa mbere ni ugukora agapfundo kaje imbere uburyo bwa kabiri ushobora gufunga noneho ugashyira inyuma ufite umusatsi muremure hanyuma umusatsi ukawurikura umuntu akabona wakoze akantu kameze nk'agakurone ko mu mutwe ariko kandi ushobora no gufunga shinyo warangiza ukarenzaho akabandana ubundi umuntu akabona birasa neza kimwe nuko ushobora gufungira inyuma noneho ugakora agapfunda imbere ariko umusatsi ukawujagaza bityo umuntu ukurebye akabona koko ibintu wambaye birasa neza mu gihe kandi udashaka kwambara bandana mu mutwe ushobora kwishyira mu ijosi cyangwa se ukayizirika nko ku ishakoshi utwaye nk'umukobwa kimwe nuko hari abahitamo kuzizirika ku kuboko nabyo ukabona ni uburyo bwiza bwo kwambaramo bandana ubu ni bumwe mu buryo ushobora kuba wakwambaramo bandana umuntu wese ukurebye akabona ko wakoze akantu k'agashya mu bigendanye n'imideli tukiri mu bigendanye n'imyambarire reka noneho tunyarukire mu bigendanye n'uburyo ushobora kumenya guhitamo umwenda mwiza wo kwambara ugiye ku rugendo rurerure
ubusanzwe aho imyambarire y'umuntu bitewe naho agiye akagira imyenda ajyana ari nayo mpamvu umuntu wakwambara ugiye ku rugendo cyangwa se ku isafari agenda yambaye ibyo ashaka ku bakobwa cyangwa se ku bagore hari byinshi ushobora kuba wahitamo cyane ko ku bagabo akenshi biba ari ibintu bimwe ipantaro wenda y'ikoboyi n'umupira usanzwe agashyiraho n'ikote cyangwa se akaba yakwambara ipantaro ya koto n'ishati akigendera nta kibazo iyo ugiye ku isafari n'umukobwa ushobora kwambara ipantaro ya kola n'umupira w'amaboko magufi cyane iyo ugiye ahantu ashyuha cyangwa ukaba uhagurutse mu gihe cy'ubushyuhe maze ukambara n'inkweto zo hasi kandi zifunze uburyo bwa kabiri ushobora kwambara ipantaro y'icupa maze ugashyiraho n'agapira gato ukarenzaho n'ikote byose biri kuri taye bigufashe maze ukambara n'inkweto zo hasi zifunze hari nanone kandi ko ushobora kwambara ipantaro ya jeans n'umupira maze ukarenzaho ikoti ukambara n'inkweto za butsu ariko zo hasi hanyuma ukambara n'ingofero ushobora kuba udakunda kwambara amapantaro wakwiyambarira ikanzu iri kuri taye ikwegereye n'inkweto zitari ndende cyane maze ukarenzaho n'ikoti ubundi nanone ushobora no kwambara ipantaro ya jeans ugashyiraho agapira ubundi ukarenzaho ikoti ryizinga munsi y'amavi ibi nabyo bishobora kuba byiza ugiye ku rugendo ku kibuga cy'indege iyi ni imwe mu myambarire umukobwa cyangwa umugore ashobora kuba yakwambara agiye ku rugendo rurerure bakunze kwita kujya isafari ariko hari ibintu byo kuzirikana mu gihe ugiye kujya mu rugendo ni byiza kwibuka kujyana furari kuko ushobora gusanga aho ugiye hari imbeho ikindi irinde kwambara inkweto ndende cyangwa se zifunze cyane kuko ibi nabyo bishobora kugukoraho cyane ko mu gihe baba bari gusaka basaba yuko unakuramo inkweto ambara rero ibintu bibuze gutuma uzikuramo mu buryo bukoroheye ndetse ntibigusabe kuzifunga bikugoye ikindi nanone ugomba kwibuka ni uko ugomba kwibuka gutwara igikapu gisa nkaho ari kinini mu ntoki kitakugoye igikapu utari buze kugenda urwana nacyo ukagifata hanyuma ukumva umeze neza ndetse wanahura n'akantu aho bagomba guhahira ukaba wagira nawe ibyo utwara ikindi nanone niba uri umukobwa irinde kwambara ishati igufashe cyane cyangwa se akenda kagufashe cyane kuko ibi bishobora kuba byagukoraho ugize nk'ibyago kagacika ngibi byo kuzirikana mu gihe uri ku rugendo rurerure ugiye kujya kuri aeroport munyemere dusoreze ku makosa amwe n'amwe abakobwa bakunze gukora bisiga ibirungo rimwe na rimwe akaba yabatera no gusaza vuba abantu bakunda kwisiga ibirungo by'ubwiza hari igihe bakabyo ugasanga birangiriza uruhu rwabo batabizi kubera uburyo babikoresha bunyuranye n'amategeko bityo uruhu rukangirika rugasaza rukazana imikanyari cyangwa se rukarwara indwara zitandukanye zikaruhindura rubi bimwe mu mpamvu zibitera mu makosa abakobwa bakora mu bigendanye n'ibirungo no guhinduranya ibirungo by'ubwiza guhinduranya amakuru y'ibirungo by'ubwiza byaba ibyo gusiga amaso cyangwa se amapuderi n'amafondote ni kimwe mu byangiza uruhu hari kandi kwisiga ibirungo byinshi usanga umuntu yisize byinshi cyane ugasanga yarengeje urugero bityo bikaba byatera uruhu gusaza vuba kwisiga ipuderi nyinshi nabyo ni imwe mu makosa abakobwa bakora iyo ugiye kwisiga ipuderi cyangwa fondute bakayitsirimaho cyane ndetse bagashyiraho nyinshi bishobora kwangiza uruhu vuba ndetse ukabona rusa nk'urwazanye mu ihanyari nanone kwisiga ibirungo ku ruhu rutose si byiza ko umuntu ashobora kuba yabikora kuko amafondute cyangwa amapuderi n'ibindi birungo byose byongera ubwiza uruhu rutumutse neza cyangwa ngo rube rwihanaguye rwumutse ni amakosa akomeye kuko nabyo birusajije vuba kwisiga ipuderi ku maso iyo umuntu yisiga fondote cyangwa ipuderi isanzwe si byiza ko yisiga iruhande rw'amaso neza cyangwa mu ngohe kuko mu gihe gito yahita azana iminkanyari yo ku maso maze akagaragara nk'ushaje mu maso aya niyo makosa ugomba kwirinda igihe wisiga ibirungo by'ubwiza byaba ipuderi cyangwa fondote masikara cyangwa tiro kandi ukibuka ko ibi byose kubyisiga bisaba kuba bikeya bikagaragara neza kandi ntibigire n'ingaruka ku ruhu by'umwihariko ukibuka kuza kubyoza burundu mu gihe umunsi wawe urangiye maze ukarara ntabyo uraranye aha ni ho dusoreje fashoni twa twabateguriye kuri uyu munsi njye twari kumwe na Delphine Muhoza naho utaha Red Blue JD Red Blue JD